Muraho mumeze neza ndagusuje wakurikiranye Esther TV show niba ari ubwa mbere dukurikiranye nguhaye ikaze kuri Esther TV show kandi nkwibutsa gukanda subscribe ukande like ndetse ukore na share kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu so uyu munsi rero nje kukubwira zimwe mu mpano nziza ushobora gutegurira umugabo wawe cyangwa se ufite umusore mukundana ariko muri make ukagura impano ushobora kumutegurira ashobora kuba yagize anniversaire ashobora kuba yagize n'ibindi birori nyine bitandukanye ariko mu by'ukuri kibase ndamuhiye impano rero igisubizo cya buri munsi cyabonetse kuko ndagutegura impano zigera muri 14 ushobora kuba wahereza umusore cyangwa se umugabo wawe impano ya mbere ndaguteguriye ni impano isaha ni ikintu cyiza ni umutako bashyira ku maboko kandi mu by'ukuri umuntu ushobora gutegurira impano y'isaha ntabwo iyo mpano azigera ayikwibagirwa kuko ni ikintu buri munsi akunda ashobora kuba yakambara aho yaba agiye hose ntabwo yajya byibagirwa kuko ntabwo yakibagirwa ko isaha afite ku kaboko ari umukunzi we wayimuhaye rero isaha iri mu kintu cyiza iri mu mpano nziza ushobora gutegurira umukunzi wawe akayishimira akazarinda apfa akiyibuka niko navuga so nyine ahora abyibuka kenshi ko iyo mpano nziza ari wowe yimuhaye kuko nyine ayambara kenshi so ikindi kintu cya kabiri rero indi mpano ya kabiri ushobora gutegurira umusore mukundana cyangwa se umugabo wawe nagutegurira ikofi cyangwa se wareti ni kimwe mu gikoresho akenshi abagabo cyangwa se abasore bakunda gukoresha akenshi bakibikamo amafaranga bakibikamo utundi tuntu dutandukanye rero urumva ko uramutse uyimuhaye akenshi agiye kuyikoresha cyangwa se agiye gukuramo amafaranga akenshi yibuka neza nyine umuntu wayimuhaye so ibyo bintu rero bikamushimisha ntabwo yazigera yibagirwa icyo kintu ko waba waramuhaye impano y'ikofi kandi akandi kantu kuri iyo mpano y'ikofi usanga akenshi abagabo niyo afite n'impano y'ikofi cyangwa se niyo afite ikofi usanga akenshi badakunda kuzihindura ariko buriya nk'umukunzi wawe uramutse umuteguriye nk'ikofi cyangwa se wareti ukaba wamuhindurira ukamuhindura nyine wamuha iy'uruhu cyangwa se n'izindi zitandukanye nayo yamushimisha ni impano nziza indi mpano ya gatatu ashobora guhereza umugabo cyangwa se umusore mukundana ni agakoresho kitwa tondezi ni akamashini kogosha ni byiza abagabo benshi bakunda bo kuba baratwigurira kenshi kugira ngo bajye babyikorera mu rugo so rero iyo ugateguriye umukunzi wawe akenshi aragakoresha agiye kogosha ubwanwa cyangwa se yogosha n'umusatsi rero abagabo benshi bakunda kubyikorera mu rugo rero iyo ubimukoreye igihe cyose yabonye nyine yagiye kugakoresha akabona akibuka ko ari umukunzi we akamuhaye ibyo bintu biramushimisha nta nubwo yakibagirwa ko ari we wabimuhaye indi mpano ya kane ishobora kunezeza umukunzi wawe cyangwa se umusore mukundana umugabo mukundana indi mpano nziza ya kane impano ya rinete ahangaha tuvuga rinete ntabwo ari rinete z'amaso akenshi nta nubwo umuntu wambara rinete wese ari uko aba arwaye amaso ahubwo rinete hari na rinete z'izuba so rero iyo uhaye umukunzi wa rinete z'izuba akenshi ziramushimisha so hari igihe cy'izuba usanga abantu benshi nyine izuba ribagora kugenda ku zuba cyangwa se yatega moto n'umuyaga byose ariko iyo yibutse ko afite nk'icyo gikoresho cya rinete zishobora kumufasha nyine gukemura icyo kibazo icyo gihe arabyishimira mbese nyine igihe cyose yagiye kwambara izo rinete cyangwa se iyo zifashe nta rindi zina nyine rimuza wibuka ko ari madamu wabimuhaye cyangwa se ari umukobwa nyine bakundana wabimuhaye rero iyo mpano ya rinete z'izuba ni nziza kuyihereza nyine umugabo mukunda cyangwa se umusore mukundana indi mpano ya gatanu nayo ushobora kuba wahereza umugabo wawe cyangwa se umusore mukundana ni impano ya parufe cyangwa se umubavu iri mu mpano nziza cyane so kenshi hari abagabo baba bakunda nyine
kumva nyine bahumura neza, kwitiranya utuntu duhumura. So rero niba uri umukobwa ushaka ko guhereza impano umusore mukundana, cyangwa se niba uri umumama ushaka guhereza impano umugabo mubana, rero ni byiza kwibuka niba uzika kunda ibintu by'imibavu, kumushakira nyine parufe nziza, parufe yihariye, parufe ihumura neza. So ako kantu ka parufe ni keza, iyo ukamutegura biramushimisha bikamunezeza. Rero nyine ako kantu rwose nushaka gutuma umuntu ushaka kumuhereza impano nziza, parufe niyo nama nkugiriye. Ntuzumva ariyo uzakoresha, iyo parufe rwose iramunezeza. Kuko akenshi yagiye kugenda hari igihe atuma akoresha amaparufe nyine, se wenda ari umuntu nyine nk'abagabo adakunda kubyitaho, cyangwa se abasore badakunda kubyitaho, atari uko wenda abuze amafaranga, ahubwo wenda nyine kwibuka ako kantu. Ariko hari igihe ushobora kukamukorera ukamuha iyo mpano nyine ikamunezeza, ya parufe. Rero nyine ni byiza nyine ko wamutegura impano ya parufe, nayo irabanezeza. So indi mpano ya gatandatu ushobora gutegurira umugabo wawe cyangwa se umusore mukundana, akenshi inkweto za siporo. Niba ufite boyfriend cyangwa se umugabo wawe akaba akunda siporo, ubona rwose siporo barambikanye na siporo, ni byiza kumushakira nyine inkweto za siporo. Si ngombwa ngo umushakire ibintu inkweto zihenze cyane wihanike, ushobora kumushakira inkweto nyine ziciriritse kandi kubw'ubushobozi bwawe ntabwo yabikugayira. So icyo gihe arabigukundira cyane. Niba ari umusiporutifu nyine akabona izo nkweto, igihe cyose azajya muri siporo azajya zikoresha, zitume nyine yongera kukwibuka cyane, bitume gukunda icyo kintu. Iyo mpano izakomeza nyine zizatuma yumva ko uri umuntu w'agaciro, azahora kwibuka kubera ko nyine iyo mpano umaze, ari urwibutso rwiza uba umukoreye. Indi mpano nziza nayo ushobora guhereza umugabo cyangwa se umusore mukundana, ushobora kumugura imyenda ya siporo. So ashobora kuba ari umuntu nawe ukunda siporo, cyangwa se afite ikipe afana, nyine ibintu nk'ibyo. Rero ushobora kumushakira, nimba afana Arsenal cyangwa se afana andi makipe atandukanye, ushobora kumushakira nyine ijezi yanditseho n'ikipe nyine afana, ukagenda ukayandikishaho n'ibitariho, cyangwa se n'ibiro byo bisaba, ukamushakira jezi y'iyo kipe nyine afana. Icyo gihe umusore biramunezeza, cyangwa se umugabo wawe kumuhaye iyo mpano ntiyabitekerezaga, ariko nyine akabona ewana urayimuhaye, icyo kintu kiramunezeza ku buryo iyo mpano ahora yibuka, ahora yigukunda nyine, biba ari urwibutso umukoreye. Niko nabivuga. So indi mpano ya munani ushobora kugurira umugabo wa cyangwa se umusore mukundana, ni impano uburoso. Akenshi uburoso ni agakoresho abantu benshi batajya bibuka. Akenshi hari abagabo kenshi iki gihe basigaye bakunda nyine gutereka ubwanwa, hari igihe ababikunda adakunda kujya kogoshesha ubwanwa. Rero ushobora kumutegurira impano yo kumushakira akaroso, kuko akenshi agakoresha ari gusokoza ubwanwa bwiwe, kuko hari abantu benshi badakunda kujya mu masaro nyine ngo bajye kubwogoshesha. So urumva ko hari abantu benshi babaye abasirimu bakunda nyine gutereka ubwanwa, hanyuma bagakenera utwo turoso two gusokoresha nyine ubwanwa. So rero iyo nayo ni impano nziza ushobora guhereza umukunzi wawe cyangwa se umugabo wawe. Icyo gihe rero nyine iba nziza, kuko niyo agiye kugenda akabona ubwanwa butameze neza, yibuka ko afite ka gasokozo umukunzi we nyine yamuguriye. So rero ako kantu iyo ugakoze, ni akantu gato gaciriritse, ariko we agafata nk'akantu nyine kari hayi gakomenye, kari big, kaba ari big kuri we, kubera ko nyine n'utuntu wabashije kumwibutsa nyine we atatekerezaga. So ikindi kintu cya cyenda ushobora guhereza umukunzi, umusore mukundana cyangwa se umugabo wawe, ushobora kumugurira speaker cyangwa se it's bluetooth speaker. Akenshi hari abasore bakunda kujya nko gusohoka bagasanga ajyanye speaker. Rero nyine iyo asohotse agiye muri trip n'abandi bantu ndabona n'abandi basore bashuti be akafite iyo speaker, icyo kintu biramunezeza cyane, kuko aravuga ati wow, nanjye mfite akantu byibuze kabasha gutuma nibwa umukunzi wanjye, hari akantu yampaye, hari urwibutso yandemeye, iyi speaker nyine iramfasha akayumviramo umuziki, cyangwa se izo bluetooth ashaka kuzambara mu matwi
ari kugenda wenda nk'ahantu se hatandukanye, icyo gihe nako ni impano nziza ushobora gutegurira umusore mukunda cyangwa se n'umugabo, ibyo biramushimisha cyane. So indi mpano ya cumi ushobora gutegurira umugabo cyangwa se umusore mukundana, akenshi ushobora kumutegurira boxer cyangwa se n'amasenge, nyine imyenda y'imbere. So iyo uzi umugabo wawe nyine uzi ukuntu yambara, uzi ukuntu nyine usize, uzi ukuntu nyine ameze, so akenshi ni byiza nyine ushobora kumutegurira imyenda y'imbere boxer cyangwa se amasengeri. Hari igihe akenshi bene nk'abasore benshi batibuka guhindura, ariko wowe nyine ushobora kubira akavuga ati shiri wanjye gutya na gutya, kamushakire wenda amaboxer meza agezweho cyangwa se n'amasengeri meza. Rero ni impano nyine akenshi abasore bakunda yabashimisha, cyangwa se n'umugabo wawe urumva n'utuntu nyine n'utuntu duto tutari hayi, ariko we nyine adufata nk'utuntu turi big cyane, kuko n'utuntu ubashije kumwibuka. Abenshi bagabo baba bafite ibintu byinshi mu mutwe cyangwa se n'abasore, ku buryo batabasha gutekereza nyine kuba bajya kugura wenda ibyo bintu, kubera si uko babuze amafaranga, ariko kubera ibintu bafite byinshi mu mutwe ntabwo akenshi bakunda kubyibuka. Rero iyo ubiteguriye umugabo cyangwa se umusore mukundana, iki gihe biramushimisha cyane. Indi mpano ya cumi na rimwe, ifoto. Nshuti nitugera aha ngaha sinzi ukuntu ndi kubyumva, ifoto iri mu rwibutso rwiza ushobora gutegura umuntu mukundana cyangwa se umugabo wawe. So akenshi ifoto aha ngaha iyo uramutse ufite usanze umugabo wawe n'urugero afite mu babyeyi we yaba yarabuze, ukamutunga ukamushakira nk'iyo foto nyine baba barafotoye, ukajya kuyikoresha nk'ahantu nyine abari amastudio menshi, ukagenda bakayikora bakayishyira muri cadre ukayimuha n'ururabyo, ukamwandikira n'utugambo twiza, umva icyo gihe bizamushimisha. Iyo mpano yamushimisha ari impano nziza sinzi kuko iyo foto deja imwibutsa ababyeyi be, imwibutsa nyine n'urwibutso umukoreye watatekerezaga we sinzi, cyangwa se niyo wafata ifoto ugashyiraho umuryango wiwe nyine wose, cyangwa se wawibihe niba mwaragiranye ibihe byiza ukaba wafatira ifoto ukayimuha, icyo kintu kiramushimisha. Buriya ifoto ni ikintu cyiza, ifoto ni urwibutso rwiza umuntu wese nyine atapfa kwibagirwa. So icyo kintu ni cyiza, rero iyo umuteguriye ifoto ya mugabo cyangwa se umusore mukundana, hari ifoto nyine mwamufitanye cyangwa se nyine ifoto zitandukanye, yaba ari umubyeyi we, yaba ari umuntu nyine, niba yaba ari iyawe wamuhereza ukayitegura nyine ukayimutunguza, ibyo gihe biramva arayishimira, ni impano nziza yamunezeza. So ako gafoto rero ushaka guhereza umukunzi wawe ifoto, cyangwa se ushaka kumuhereza impano, ushobora kumuhereza iyi foto, nayo ni impano nziza ushobora kugenera umukunzi wawe cyangwa se umugabo wawe. So ikindi kintu cya cumi na kabiri, indi mpano ya cumi na kabiri ushobora guhereza umukunzi wawe cyangwa se umugabo wawe, ushobora kumuhereza igikapu cya laptop. So akenshi ushobora gusanga umugabo ari umuntu ukunda kugendana laptop, cyangwa se umusore mukundana ari umuntu ukunda kugendana laptop. Rero akenshi hari igihe atajya bibuka gushaka ibikapu byiza byo kujyanamo laptop, ariko iyo umutunguye ukamushakira igikapu ukagenda ukakigura, niba utagura igihenze ukagura n'igiciriritse, icyo gihe kiramushimisha. Si ngombwa ngo ujye kugura ibintu bihenze, impano ubundi ushaka ntabwo ushaka ibintu bihenze biruta ubushobozi bwawe, ahubwo utwo dushya twawe iyo ugiye ukadushaka dufitanye umutima turamunezeza. Icyo gikapu ni imwe mu mpano nziza ishobora kunezeza umukunzi wawe, umugabo wawe, cyangwa se umusore mukundana. So rero iyo umuhaye igikapu cya laptop kigiye biramufasha, kigiye agiye kujyana na laptop yiwe bitewe n'akazi runaka, cyangwa se ni umunyeshuri muri kaminuza, cyangwa se arayikenera cyane mu buzima bwe bwa buri munsi, kandi nyine nawe ubona ko ari ingenzi. Rero iyo umuhaye igikapu cya laptop biramunezeza cyane, rero ni impano nziza nyine naguhitiyemo. Ikindi kintu cya cumi na gatatu ushobora kugenera umukunzi wawe cyangwa se umusore mukundana cyangwa se umugabo wawe, ushobora kumutegura impano y'igitabo. So hari abantu nyine, hari abasore bakunda gusoma ibitabo, ushobora gusanga hari umugabo ukunda gusoma ibitabo nyine ariyo hobi yawe. So rero nyine akenshi umutegura icyo gitabo, ugashaka igitabo cyiza gifite nyine title nziza, igitabo nyine cyiza kiryoheye nyine amatwi. So rero ukakimutegurira kuri anniversary cyangwa se n'ikindi kirori runaka nyine, igihe ushaka kumuhereza impano ushobora kumutegura icyo gitabo. Igitabo ni impano nziza wamuhaye,
yazahinda apakibukira rero igitabo nacyo kiri mu mpano nziza ushobora kumuheza kandi akishima akanezerwa. Ni impano ya 14 ushobora guhereza umukunzi wawe, umugabo wawe, umusore mukundana, ushobora kumutegurira kumugura ishati, ushobora kumugura ipantaro. Hari igihe usanga nyine abasore wenda amashati afite wenda nta arashaje nta atamukabuza amafaranga atabona n'umwanya wo kujya kugura indi myenda yihindure wenyine ukanuka gakora bati wa kanakana nanjye mugurire mugurishire wanjye ipantaro, reka mugurire ishati nyine muhindurire mugure utundi design dutandukanye n'utwo afite. Icyo gihe bizamushimisha kuva wawu shobora wanjye yibutse kungurira impano y'ipantaro cyangwa se y'ishati. Icyo gihe biramunezeza nyine akishima kuko nyine umukora ikintu kidasanzwe kumwibukira nyine indi myenda. Ni ibintu byiza cyane binezeza cyane nyine nk'abagabo bubatse iyo umugore ari we ugure umuguriye umugabo wenyine imyenda akenshi abagabo birabashimisha cyane nyine mu rugo kumva ko umugore wenyine yamushopingira nyine ikintu ni ikintu cyiza cyane. So ni izo mpano 14 nari nagutega ushobora guhereza umusore mukundana cyangwa se umugabo wawe. Rero igihe cyose uzashaka gutungura umugabo wawe ushobora kumutegurira impano cyangwa se umusore mukundana, izo mpano rwose ntizizagucike uzahitemo imwe wakoresha. Tutarasoza reka nibutse umuntu wese umaze kureba iyi video ikande subscribe kuri Esther TV Show, ukande like, ukoreshe ya uzaba ukoze cyane. Reka nshimire umuntu wese warebye kino kiganiro akareba video agakanda like agakora subscribe agakora share. Mbe Imana impumugisha kandi ndabakunda. Bye.